ikiganiro cya radiyo rwanda kwiruka ku munezero nicyo gikorwa kirusha ibindi byose agaciro muri ubu buzima nubitekerezaho neza uraza gusanga ibyo dukora byose muri ubu buzima intego yabyo ya nyuma ari ukubona umunezero cyangwa se ibyishimo tekereza ku kintu urimo gukora kano kanya urimo wumva ibi nubitekereza neza uraza gusanga intego ya nyuma ugamije ari ukugira umunezero muri ubu buzima haba uyu munsi cyangwa se mu gihe kizaza impamvu twirirwa twiruka ku buzima bwiza nuko dushaka kuzabaho tunezerewe umufilozofe w'umushinwa Confucius ndetse n'umugereki Socrate bose bahurije ku kwemeza ko kumererwa neza well-being no kwaguka cyangwa se gukura mu mibereho personal growth ari byo ntego nyamukuru y'ubuzima bwacu ibyo dukora byose biba bigamije ibi ngibi ndabasuhuje nitwa Ismail Mwanafunzi abashinze leta zunze ubumwe za Amerika nabo mu mahame y'ingenzi bashyizeho agize uburenganzira bw'ibanze bwa muntu harimo gushaka umunezero dushaka umunezero dukora ibikorwa bituma tubaho ubuzima buryoshye twishimiye ikibazo nuko ibyishimo bitava mu bintu dutunze cyangwa si ibintu tubamo ahubwo ibyishimo biba mu mutwe w'umuntu ubwonko bwacu nibwo bukora ibyishimo ibice by'ubwonko birimo ikitwa amygdala hippocampe systeme limbique ndetse n'imisemburo iba mu bwonko irimo witwa dopamine serotonine norepinephrine ndetse na endorphine ibi byose nibyo bituma twishima iyi misemburo iramutse ivubutse mu mutwe wawe nubwo haba nta kintu cyabaye nta mafaranga ufite utabyaje inka cyangwa utabyaye utanyoye inzoga cyangwa utariye wakwishima gusa tumara igihe kinini dukora ibikorwa bituma iyi misemburo ivubuka mu mutwe wacu yaba ibi bice by'ubwonko ndetse n'iyi misemburo tuzi gukora ibyo dushoboye byose ngo twinjize mu bwonko bwacu bituma ibi bice n'iyi misemburo bikora ibyishimo kureba imikino imyidagaduro gushakisha ubutunzi kumarana igihe n'abantu beza dukunda gukora imibonano mpuzabitsina kunywa inzoga n'ibindi biyobyabwenge kunywa inzoga reka tubivugeho ntabwo tubivugaho kenshi ariko intego nyamukuru ituma tunywa ibinyobwa bisindisha ni ugusinda byaba cyane cyangwa buhoro guhindura uburyo twiyumvaga bitewe n'inzoga niyo ntego nyamukuru ituma tunywa inzoga inzoga idasindisha abanywa inzoga ntabwo bayinywa twanga kunywa ibidasembuye kubera ko ukubinyoye umeze ni kubimara ukimeze usibye ko bwuba wahaze wigeze wumva inkuru z'uburyo inzoga yavumbuwe mu myaka 400 mbere ya Yesu aho abanyasumere bafataga utuvungukira tw'imigati ikozwe mu ngano bakatwinika mu mazi bagashyira ku zuba kugeza ibingi bibaye kivuge ariko cyajemo umusemburo bakirya bagasinda bakabyita umugati usukika muri Babiloni ho muri iyi myaka itegeko ryahanaga umuntu wese wenga inzoga ibishye umwenzi wengaga inzoga ibishye bayimwinikagamo kugera apfuye mu Misiri ho inzoga bayifataga nk'ikinyobwa gitagatifu cyavumbuwe n'Imana Osiris yigeze kwibagirirwa ingano ziseye kuzubaho zari zanitse maze zikaza kwivanga n'amazi matagatifu ya Nili bikavamo ikinyobwa kiryoshye cyane ariyo cyaje kwitwa inzoga muri iki gihe hose ku isi inzoga yari ikinyobwa gitagatifu kubera ko nko mu Bugereki Imana Dionysos yari Imana y'ibirori n'inzoga ibi byanashimangirwa n'ikoreshwa rya divayi nk'ikimenyetso cy'amaraso ya Kristo reka tuve muri ibi by'amateka tuvuge ku mibare isoko ry'inzoga kuri iyi isi yose mu mwaka w'2021 ryari rifite agaciro ka miliyari 1,949 na miliyoni 200 z'amadolari ku isi yose iki gihe hari hari icyorezo cya COVID-19 utubari tudakora neza aho umwaka ugeze uyu munsi inzoga zimaze kwinjiza miliyari 1,609 kandi turi mu kwezi kwa 9 mu 2029 abatuye isi bazaba banywera miliyari 442 na miliyoni 300 buri mwaka aba bantu banywa izi inzoga bose ntabwo zibagirira neza nicyo kinyobwa kinjira mu mubiri w'umuntu aho kugira ngo umubiri ukore akazi ko kugikuramo intungamubiri ahubwo ugahita utangira gukora akazi ko kukikiza kwikuramo uburozi cyawe ushyizemo ntabwo bisobanutse neza niba ari twebwe tuyinywa cyangwa niba ari yitunywa ni ikiyobyabwenge cyemewe n'amategeko mu bihugu byinshi by'isi ndetse banaretse kucyita ikiyobyabwenge gusa ubwenge bwo kirabuyobya inzoga iteza urupfu rw'abantu miliyoni 3 ku isi buri mwaka
aba ni 5% by'impfu zose ziba ku isi buri mwaka. Inzoga ibigenzite ngo bitaryohereye ariko abantu bumvi baryoheye. Yigeze mu mubiri w'umuntu ihakora iki gihita gishyira uwo muntu mu kaga bikamutera kwitwara uko yitwara. Ubundi ni gute inzoga yica umuntu? Abantu bakunda inzoga kubera ko ari ikinyobwa gisa n'igikora ibitangaza mu mubiri w'umuntu. Ikinyobwa unywa kikaguhindurira ubuzima, ariko mu buhe buryo? Ikinyobwa unywa kikaguhindura imyiyumvire n'imyitwarire. Umuntu wa mbere wavumbuye inzoga na ubwe byaramugwiririye kubera ko hagati y'umwaka w'2007 n'2005 mbere ya Yesu, igihe abantu bari bagikoresha amabuye aconze mu mwanya w'ibikoresho byose twifashisha uyu munsi, birashoboka ko hari umuntu wariye ku mbuto nk'imyembe cyangwa se pome zashaje zitangiye kubora, akumva uburyo zisharira, bamwe bagatangira gukunda ubwo buryohe butaryohereye. Ni gute ubu buryohe busharira birangira buhindutse uburozi buraza abantu mu biraro? Uburozi bwo mu nzoga bwica abantu bwitwa ethanol. Ni ikinyabutabire cy'amatemba buzi kitagira ibara, gisa n'amazi kandi kikaka cyane nk'ibindi bicanwa byose tubona nka petrole. Wigeze wumva abantu bavuga ko kanyanga n'izi nzoga zindi zikomeye bita ibyotsi iyo zicanyeho umwambi zaka? Nukubereye ethanol ni uruhurirane rw'ibinyabutabire, atome ebyiri za carbone, atome imwe ya oxygene na atome imwe ya hydrogene. Hydrogene na oxygene nibyo bigize amazi, ariyo mpamvu iyo ubyongeyeho atome ebyiri za carbone bikora ethanol ifite ibara ry'amazi. Ikintu cyose inzoga igukorera iyo wayinyoye gikorwa n'iyi ethanol, kandi byose bibera mu bwonko, ibihita bihindura inzoga ikiyobyabwenge nk'urumogi, cocaine cyangwa se ibindi byose. Gushya kw'ikiribwa cyangwa se ikinyobwa cyatazwe, ngiki igikorwa gikora inzoga. Idahiye ntabwo iba ari inzoga kubera ko ntabwo irimo ethanol. Gushya ni ukwihinduranya kw'isukari igahinduka umusemburo. Ikitwa glucose ariyo sukari mu butabire ihinduka ethanol. Gutara ni ugutegereza kw'isukari iri mu mbuto ihinduka ethanol. Ibi bikorwa n'ibinyabuzima bito cyane bitagaragara biba biri mu mbuto zikorwamo inzoga, babyita levure. Utu tunyabuzima twitwa levure tuba mu binyabuzima byinshi ku buryo no mu mara yacu tubamo. Kubera iterambere, utu dukoko cyangwa se utu tunyabuzima twitwa levure abantu basigaye badukorera mu nganda bakadukoramo nk'ifu cyangwa se ubundi bwoko bw'umusemburo. Ikiba gikenewe ngo gushya kw'inzoga kubeho ni utu tunyabuzima twitwa levure cyangwa se umusemburo. Ikindi kiba gikenewe ni ubushyuhe. Ibyo ushaka ko bishya bigomba kuba ahantu hari ubushyuhe bwa degre Celsius 12 kuzamura. Munsi ya 12 ntabwo gushya bibaho. Niyo mpamvu inzoga zimwe bazicanira nk'ikigage, izindi bakazitara mu rwina. Iyi nzoga irimo gushya aho bayitaze, twa tunyabuzima twitwa levure iyo turi mu gikorwa cyo guhindura isukari mu kinyabutabire cya ethanol, bitanga ingufu bikanakora gaze yitwa carbone. Iyi gaze ni ituma inzoga ibira. Iyo ubu bushyuhe bukomeje kuzamuka bukagera kuri degre Celsius 32, za levure zirapfa, igikorwa cyo gushya kikaba kirarangiye. Kirangira neza neza iyi sukari yose yamaze guhinduka ethanol. Igihe noneho tuba dufite inzoga yuzuye, none ishobora kunyobwa. Impamvu turya ibyo kurya tukanywa n'ibindi binyobwa bidasembuye ntibitugereho ingaruka mu myiyumvire no mu mitekerereze, nuko ibinyabutabire bigize ibyo biribwa n'ibinyobwa biba ari binini cyane ku buryo bitinjira mu mubiri ngo bihite bijya mu maraso ako kanya, bibanza mu gifu bikanahatinda. Ibinyobwa bisembuye byo byitwa ibisindisha kubera ko birimo ethanol, kandi ethanol ni ikinyabutabire gito cyane mu bunini ku buryo iyo cyinjiye mu mubiri gihita kijya mu maraso nta rutangira. Kandi kubera ko amaraso azenguruka umubiri wose, iki kinyabutabire gihita kigera mu bwonko mu kanya gato cyane. Inyoye inzoga iramanuka ikagera mu gifu. Igifu cy'umuntu kigiye gifite utuyira duto cyane, inzoga iri mu gifu igenda inyuramo ikinjira mu nzira z'amaraso ako kanya. Izi nzira zigeza mu maraso inazinyuramo igeze mu mara. Muri make ibigize umusemburo w'inzoga biba ari bito cyane ku buryo bidakeneye gucagagurwa mu igogorwa nk'uko bigenda ku bindi bintu byinjira mu gifu.
uburyo bwo kunywa inzoga nko kuyinywa irimo isukari cyangwa se kuyinywa nta kindi kintu kiri mu nda no kuvuga kuyinywa utariye byihutisha umuvuduko wayo mu kwinjira mu maraso umuntu agasinda vuba kandi cyane ikindi kihutisha inzoga mu maraso no kuyinywesha umuheha iyo uyinywesha umuheha ubukuru umwuka wose uri muri iyo nzoga kandi uwo mwuka nawo uburimo etanol uburi mu musemburo ni nayo mpamva ariwo abapolisi bapima iyo bapima ku mushoferi yanyoye umwuka turabizi kujya mu bihaha kandi twese turabizi ko akazi k'ibihaha ari ukujyana umwuka wa oxygene mu maraso ibi bivuze ko iyo unywesha inzoga umuheha wa mwuka w'inzoga ugenda ukurura uri mu musemburo ugenda ukagera mu bihaha wagera mu bihaha ako kanyu gahita wirukira mu maraso nkundi mwuka wose duhumeka bityo ugusinda kukihuta kubera ko ya nzoga igera mu maraso ntandi hantu inyuze umusemburo iyo wageze mu maraso uhita wirukira ku mutima umutima ushinzwe gukwirakwiza amaraso mu mubiri nawo rero uhita wohereza amaraso yagezemo inzoga mu mubiri wose ku buryo mu kanya gato cyane utangiye kunywa inzoga ubushobora gusanga inzoga mu mubiri wawe wose mu gice cyari cyo cyose no mu mano bifata amasegonda 45 ngo amaraso abavuye ku mutima azengurutse umubiri wose anagarutse ku mutima bivuze ko kuva inzoga ikwinjiye mu maraso mu masegonda 50 ubushobora gusinda kubera ko gusinda bitangiriye amaraso ari mu musemburo ageze mu bwonko ku bantu basinzeho murabizi bitangira wumva ari imyiyumvire myiza ukumva rasa n'uruhutse ibitekerezo bikisukiranya ukumva uri mu bihe bya gukundisha gusinda ikiba kirimo kuba ntabwo ari ikintu cyiza nk'uko ubyumva etanol ikigera mu bwonko aha ntibanza ni mu gice cy'ubwonko cyitwa cortex prefrontal ni igice cy'ubwonko wavuga ko gishinzwe ibirebana no gufata ibyemezo no gushyira mu gaciro iyo urimo gutekereza ku bintu bigusaba gufata icyemezo iki ni igitekerezo cyiza iki ni igitekerezo kibi ibi bintu ngomba kubikora ibi singomba kubikora ntibikwiye cortex prefrontal ni ibiri mu kazi ni ibirimo gukora ibi byose ni cya gice cy'ubwonko kidufasha kumenya ko ikintu twagikoze neza cyangwa se ko twagikoze nabi aha nti inzoga yihutira iki kugera mu bwonko etanol iragenda ikabangamira gutuma naho kutunyangingo tw'ubwonko muri aka gace aribwo umuntu uzamubona atarasinda bya nyabyo ariko agahita atangira guhindura imyitwarire niba yagiraga isoni atavuga mu bantu ukabona atangiye gufata ijambo nuko agace k'ubwonko gasanzwe kamufasha gushyira mu gaciro no kumenya ibyo agomba gukora n'ibyo atagomba gukora kaba kinjiwemo n'ibintu bikabuza gukora uko bisanzwe umuntu ahita yumva amerewe neza ari naho bigoranira kunywa icupa rimwe kubera ko uko utangira kwiyumva neza unywe icupa rimwe ukuntu umvuguwe neza unyoye icupa rimwe umubiri wawe ukubwira ko ushyize mirindi kuryoherwa byarushaho ikindi kitubuza kunywa icupa rimwe nuko cortex prefrontal ituma dushyira mu gaciro ituma twibaza ibikwiye n'ibidakwiye iba yamaze kwangirika icyemezo cyo gushyira mu gaciro ngo tunywe icupa rimwe rero nikiba kigishobotse mu bwonko bwawe etanol cyangwa se umusemburo ukora cyane cyane kwituma naho ryo tunyangingo tw'ubwonko ni ukuvuga ku ihererekanya ry'amakuru mu bwonko kuri buri kanyangingo k'ubwonko hariho receptor cyangwa se akazone gato gashinzwe kwakira amakuru avuye ku kandi kanyangingo hakaba n'agashinzwe kuyatanga mu bwonko bwa buri wese muri twe habamo acide yitwa gamma aminobutyrique GABA mu magambo ahinnye iyi ifite akazi ko kujyana ubutumwa buva ku kanyangingo kamwe bujya ku kandi mu bwonko bwacu Ibihererekanya makuru ribera ahantu hitwa muri synapse. Synapse ni ahantu mu bwonko tunyangingo tubiri tw'ubwonko duhurira, dukoraniraho. Umusemburo w'inzoga rero iyo ugeze mu bwonko ikintu banza gukoraho ni kuri acide gamma aminobutyrique GABA. Kubera ko ari ishinzwe kujyana makuru hagati y'utunyangingo n'utundi yiciwe intege n'umusemburo w'inzoga, amakuru mu bwonko ntakwira kwiruka bikwiye. Bituma ibikorwa bibera mu bwonko bigabanya umuvuduko. Ubwonko bugatangira gukora ku muvuduko muto. Ubwonko butarimo gukora cyane buratuza. Iyi ikaba indi ngingo isobanura ukuntu abantu barimo gusinda biyumva. Nta bintu byinshi birimo kumubera mu mutwe. Ibibazo yari afite yumva bitagifite agaciro kubera ko atakirimo kubitekerezaho cyane. Iyi niyo ntandara yo kwirekura ku muntu wanyoye inzoga. Akumva nta kimuhangayikishije, akavuga ibyo ashaka, agakora ibyo ashaka. Kandi bitekerezo byukumva bitari mu bwenge bwinshi nkuko byari bisanzwe uko umuntu akomeza kunywa icupa rimwe inyuma y'irindi ikirahuri kimwe inyuma y'ikindi
ageraho agasinda byanyabyo byo guhagarara kagwa. Ibi ntabwo biterwa nuko amaguru ye yacitse intege, nuko umusemburo wuzuye ubwonko bwe uburimo kumwizeza ko agiye kugwa, noneho akarwana ajya kwiramira bityo akadandabirana. Umubiri wacu mu buryo bumwe ukora nk'imbaho y'amazi, mu matwi yacu imbere mu gutwi kw'imbere ahitwa muri oreille interne tugira mu bwoko bubiri bw'amatemba buzi, hari ayitwa sacule nayitwa itricule. Na amatemba buzi abari mu dufuko, aya matemba buzi niyo yegeranya makuru yose arebana na position umutwe wacu urimo, niba uhengamye, niba uhindukiye, niba ucuramye. Ayo makuru ya position turimo ahita yoherezwa ku bwonko, ubwonko bukayifashisha mu gutuma umuntu ahagarara akaguma hamwe ntadandabirane cyangwa se ngo ahirime. Urebye uburyo umuntu ahagarara ku maguru abiri ntahirime bikorwa n'ubwonko buba bwakuye makuru kuri ayo matemba buzi aba mu gutwi. Inzoga yawe rero igeze mu bwonko ikabangamira ituma na uryo tunyangingo tw'ubwonko sacule na itricule ya matemba buzi yo mu gutwi yohereza makuru ku bwonko y'uburyo umeze, no kuvuga makuru ya position urimo. Ubwonko ntabwo buyakira kubera ko tunyangingo twakira makuru tuba tutagikora neza, ntabwo ayo makuru tuyakira, bityo ubwonko bwawe bukananirwa kumenyesha umubiri wawe ngo uyu muntu arahagaze cyangwa se aritambitse cyangwa se arimo aragenda imbere. Uko niko abantu basinze badandabirana kubera ko ubwonko ntabwo baba bukimenya icyerekezo barimo. Iyo ukomeje kunywa inzoga igenda igera no mu bindi bice by'ubwonko bifite inshingano zitandukanye. Igice cy'ubwonko gikorana n'amaso kigahita gicika intege, maze uwanyoye inzoga agatangira kureba bugufi cyane cyangwa se akareba ibintu bisa n'ibiri mu bihu. Igice gishinzwe attention cyangwa se gishinzwe kwita ku bintu cyo iyo gikozweho n'umusemburo kigabanya umuvuduko cyakoragaho, ku buryo warusanzwe wita ku bintu buhinduka. Aho uzabona umusinzi yitegereza ikintu akakimaraho umwanya nk'arimo kugitekerezaho, nyamara atari nacyo atekerezaho. Ikintu cyose ushatse gutekerezaho kiza buhoro cyane, ndetse no kwibuka izina ry'umuntu bigutwara igihe utatekerezaga ko byagutwara. Abahanga bavuga ko iyo mu maraso yawe hamaze kugeramo umusemburo wa 0.18% by'umusemburo wose wanyoye, aribwo ingaruka zitangira kugaragara inyuma kubera ko ibice byose bifite inshingano mu bwonko biba bimaze gukorwaho. Nk'igice cy'ubwonko gikorana n'ururimi tukabasha kuvuga gihita gicika intege, ugatangira kuvuga rutava mu kanwa. Ingaruka z'inzoga iyo ukimara kuyinywa ubona ntacyo zitwaye kubera ko nyiri ukunywa aba yumva yishimye. Gusa ingaruka z'ibanze zituruka ku bihe umunywi arimo muri ako kanya. Nk'iyo warurakaye cyangwa subabaye, akayoga gake gashobora guhindura ibintu ukumva urishimye, ariko ibi ngibi bihinduka mu kanya gato, noneho ukaza kugira umujinya uruto wari ufite utarananywa. Iyo mu maraso yawe hagezemo 0.5% by'umusemburo wose winjije mu mubiri, umunywi ubona atangiye gushyuha. Nibwo umuntu aba afite ubushake bukomeye bwo kuvuga kandi yiyumvamo ibitekerezo byubaka kurusha abantu bose bari aho ngaho. Bavuga ko umuntu yasinze by'ukuri iyo mu maraso ye hamaze kwinjiramo umusemburo wa 1/2% by'umusemburo wose yohereje mu nda. Aha ni umuntu aba atakibasha kugendera inzira imwe, akagenda yandika 8, yakwicara agatangira guhondobera. Umubona mu buryo butandukanye kure n'uko usanzwe umuzi. Umusemburo wa 3/5% by'umusemburo w'inzoga wose umuntu yinjije mu mubiri we uba ari mwinshi cyane, kubera ko hano umusinzi nibwo atubwenge akaba yanagwa muri koma, bayita koma etirike. Ubushyuhe bw'umubiri buramanuka, ikigero cyo guhumeka kikagabanuka, umuntu akaba yanapfa. Ku ngimbi n'abangavu ho ibingibi bibaho bikaba bibi cyane. Kwiyahuza inzoga umuntu agapfa birashoboka. Iyo ukomeje kunywa kandi ibimenyetso byose wabigezeho ukabyirengagiza, wowe ugakomeza ukinywera, ubwonko bwawe bugira igihe bukifatira icyemezo. Ubwonko buhita butegeka inyama yitwa igicamakoma, ni inyama igabanya igituza n'inda. Buyitegeka kwikwedura igafatana n'izindi nyama zo mu nda, bigakanda igifu bikibuza kongera kwakira inzoga. Igifu kirimo gukandwa gutyo gihita gisohora inzoga cyakiriye, umuntu akaruka. Iki gihe uwageze ku rwego ubwonko bwawe bwifatira icyemezo kubera ko bwabonye ntacyo urimo kubikoraho. Bibarwa ko mu minota 45 umuntu arimo kunywa inzoga aribwo mu maraso ye haba harimo inzoga nyinshi.
kunywa inzoga ingana gutya mu gihe gito ni uguha umwijima wawe akazi rimwe na rimwe udashoboye. Ethanol cyangwa se umusemburo ikinjira mu mubiri ihindura ibintu byinshi nko kwihutisha igikorwa cyo gukora inkari. Uzabibwirwa n'uko abantu barimo kunywa inzoga uzabona bihagarika kenshi. Uko umusemburo wongera umuvuduko wo gukora inkari ni ko umubiri wacu utakaza amazi menshi ku muvuduko urutusanzwe. Kubera ko uko umubiri ukora inkari nyinshi kandi ukihagarika ni ko amazi agenda gabanuka mu mubiri kubera kuri muri yasohora. Nyamara ayo mazi asohoka gutyo umubiri urayakeneye cyane. Iyo amazi akomeje gusohoka gutya umubiri urayabura. Iyo uyabuze kandi uyakeneye cyane ujya kuyavoma mu gice kiba kiyafite menshi. Ubwonko. Ikibazo ni uko ubwonko nabwo buba buyakeneye cyane. Uko ibice byose by'umubiri birimo kujya kuvoma mu bwonko, ubwonko bugatanga ayo mazi kandi nabwo buyakeneye. Uko burimo kuyatanga niko bwikanda. Uko kwikanda bituma bugabanuka mu ngano ukababara umutwe. Niyo mpamvu iyo turi mu byitwa hangover tubabara umutwe. Iki gihe bigusaba kunywa amazi menshi cyane kugira ngo usubize aho wakuye. Ikindi iyo wanyoye inzoga bigusaba kurya intungamubiri ziri nko mu magi, mu mineke kugira ngo wubake ibyangijwe n'inzoga mu mubiri wawe. Imwe mu nshingano z'umwijima mu mubiri w'umuntu ni ukuyungurura amaraso ugakuramo ikintu cyose ubona cyaba uburozi ku mubiri. Inzoga rero ziri muri urwo rwego n'uburozi. Umwijima ubona inzoga nk'uburozi. Umwijima ukibona igitonyanga cya mbere cy'inzoga mu mubiri uhita utangira kuyungurura amaraso kugira ngo uyakuremo icyo kintu. Mu kuyungurura amaraso umwijima uyoherezamo amoko atatu y'imisemburo cyangwa se enzime ziba zifite inshingano zo guhindura umusemburo w'inzoga ukareka kuba uburozi. Alcohol deshydrogenase ADH, cytochrome ndetse n'uwitwa catalase niyo misemburo umwijima wohereza kugira ngo ukure uburozi bw'inzoga mu maraso. Iyi misemburo umwijima uyohereza muri za nzoga zikurimo kugira ngo zicike ubushobozi bwo kukwica. Aka ni akazi katoroshye ku mwijima. Umwijima ntago waremewe gukora akazi kangana gutya gasa no gukubura cyangwa se gusukura amaraso mu gihe nyiramaraso ibyo bintu yabikoze abiza n'abishaka. Umva iyi mibare. Ikirahuri kimwe cy'inzoga umwijima ukoresha isaha imwe n'igice mu kugikura mu maraso. Mu nzoga zose izitwa whisky ndetse na za liqueur ziri mu zikomeye. Ikibazo ni uko ziri mu zinyobwa ku muvuduko munini cyane kubera ko hari uturahuri duto cyane abantu banywa barohayo bakabyita shot. Mu isegonda rimwe umuntu aba karoshye mu nda. Unyoye turahuri icumi umubiri wawe ntabwo wakoresha munsi y'amasaha 15 mu gukura uriya musemburo mu mubiri. Kandi niyo umwijima ubashije gukura uwo musemburo mu mubiri ntabwo uvamo gutya gusa usiga hari ibyo wangijemo. Umwijima ntabwo ukura umusemburo wose mu mubiri ahubwo ukuramo 95% gusa. 5% usigayemo usohorwa n'impyiko binyuze mu nkari ndetse n'uruhu binyuze mu kubira ibyuya. Nibyo umusemburo w'inzoga usohorwa n'ibihaha binyuze mu mwuka ukanasohorwa n'uruhu binyuze mu byuya. Umusemburo w'inzoga usohorwa n'umwuka mu guhumeka ni bimwe bitifuke. Iyo unyoye inzoga ikakujya mu mubiri ingano runaka yayo ihinduka umwuka binahita byumvikanisha impamvu abapolisi bapima umwuka mu kumenya inzoga umushoferi yanyoye. Usibye mu maraso no mu mwuka umubiri wawe mu kwikiza uburozi bwose biworohera cyangwa se bikawukomerera bitewe n'uburyo wanyoye inzoga. Urugero inzoga ikwira mu mubiri vuba iyo uyinyoye utariye kubera ko igeze mu gifu ikisanga iri yonyine muri icyo gifu ihita yurukira ahandi ariho mu maraso. Ariko iyo isanzemo ibiryo irahatinda kubera ko igifu kibanza kugogora ibyo biryo. Abantu babanje kurya batinda gusinda. Gusa nanone inzoga ishobora kukwica cyane bitewe n'uko yasanze umwijima wawe ufite akandi kazi. Aha ni nk'igihe uyinyoye buri munsi ikagera mu maraso igasanga umwijima wawe urimo kurwana n'indi cyangwa se umwijima wawe ukaba urimo kuyungurura amaraso kubera ko arimo indi myanda wenda yinjiriye nko mu mwuka wahumetse mu byo wariye cyangwa se mu mazi wanyoye. Uburyo umubiri ukoresha mu kwikuramo inzoga wanyoye nabwo bugira ingaruka. Iyo umubiri wawe ukunda kurwana no kwikuramo inzoga ni ukuvuga iyo unywa inzoga buri munsi umubiri wawe umenyera kurwana n'izo nzoga noneho bikagera igihe umubiri umenyera ako kazi ukajya uzikuramo ku muvuduko munini. Iki gihe umuntu anywa inzoga zikamushiramo vuba ari nabyo bituma anywa agatinda gusinda kubera ko abanywa umubiri uhita uzikuramo bimusaba kunywa inzoga nyinshi cyane kugira ngo asinde.
aba bantu turabazi gusa ibi ntabwo bivuze ko ingaruka z'inzoga ziba zidahari bitekerezwa ku bwonko bw'umunywi wa cyane bugabanyuka mu ngano bukaba buto ugeranije n'ubwo umuntu utanywa birangira umusemburo uhinduye utunyangingo tw'ubwonko ndetse ukatwangiza umutima urananirwa bitewe no guhora upompa amaraso yanduye igicamakoma aricyo kimwe mu bice by'ingenzi mu igogora gikora akazi k'umurengera kubera guhangana n'inshingano gisanganywe mu birebana n'ibiryo hakiyongeraho n'umurengera w'inshingano mu kurwana n'uburozi bw'inzoga kiba cyazaniwe ubu burozi rero butwika iki gicamakoma iyi gicamakoma cyamaze kubabuka rero nibwo umunywi arya akababara munda bigatuma ababaswe n'inzoga binywera bakaba barya nka kabiri mu cyumweru abenshi mu bantu babaswe n'inzoga ntibarya ararya akababara munda ahubwo akaba yishakira agacupa indi ngaruka y'igihe kirekire no guhagarara gukora ku mwijima bitewe n'uko mbere y'uko inzoga ikuri munda igira ikikorwaho n'umwijima ibanza guhinduka ibyo bita acetaldehyde aya ni amatembabuzi asa n'amazi ashobora kwaka nka petrole acetaldehyde n'uburozi mu mubiri iragenda ikangiza umwijima hakiyongeraho akazi k'umurengero w'umwijima ufite ko gusukura amaraso umwijima ugapfa burundu abantu banywa inzoga nyinshi cyane cyane amarikeri bakunda kurwara umwijima kuva mu mwaka w'1978 ishami rya Loni rishinzwe ubuzima rifata kubatwa n'inzoga nk'uburwayi bavuga ko umuntu yabaswe n'inzoga iyo kunywa inzoga mu buzima bwe bizi imbere y'ibindi bintu byose haba mu myitwarire ndetse no kwiyitaho nk'abandi bose ni igihe icyifuzo cyo kunywa inzoga utagifite ubushobozi bwo kugisubiza inyuma iyo gitangira kunywa inzoga iki kugera mu bwonko ivubura umusemburo usanzwe uvuburwa n'ibyishimo cyangwa se ibintu bitera ibyishimo nko guhuza ibitsina kurya kureba imikino n'ibindi ibi iyo umunywi abihuje n'ibihe byiza yigeze kugira umunsi umwe yanyoye wenda akibuka nk'ibiganiro yagiranye n'abo bari bari gusangira mu kabari cyangwa se ibikorwa bakoranye icyo gihe cyangwa se uburyo mu tubari haba igiparu n'amakuru ahita yumva ubushake bwo kunywa bwiyongereye cyane ku buryo bamwe banabyita inyota ariko mu by'ukuri icyo ashaka ari ukongera kwiyumva nk'uko yiyumvishe ubushize igihe yari yasinze iyo bigitangira ntubashe kubirwanya ukanywa ukaryoherwa ejo ukananirwa kwifata ukongera n'ejo bundi umwaka ugashira undi ugataha ugera igihe iyo myiyumvire ukayishyira imbere y'ibindi bintu byose bibaho bitewe n'uko umusemburo ugera mu bwonko bw'umuntu ukagabanya umuvuduko w'itumanaho kutunyangingo bigatuma ibintu byose ubikora buhoro ndetse ukumva uratuje kandi uraryohewe cyane ku buryo rimwe na rimwe ibintu wabonaga bifite agaciro bihita bitakaza agaciro nibyo bituma abantu babaswe n'inzoga kuri bo nta kindi gifite agaciro kanini uzabona ibyo twitaho nko kumesa gusa neza mu bandi kugura ibifite agaciro bo ntacyo bibabwiye ashobora kumara icyumweru yambara umwambaro umwe cyangwa se atisiga amavuta kubera ko ubwonko bwe nta kindi buha agaciro usibye imyiyumvire myiza agira iyo yanyoye ubuzima bw'umuntu wanyoye inzoga nyinshi buhora mu byago byo kurwara indwara nyinshi nk'urugero umuntu unywa inzoga nyinshi yagize ibyago byo kugira imvune nko mu kuguru gukira kwayo biratinda kubera ko ibisigazwa by'umusemburo bitabashije gukurwa mu mubiri n'umwijima bifunga tumwe mu dutsi dukikije ahari imvune maze intungamubiri zakagiye muri ayo magufa yagize ikibazo zikabura aho zinyura iyo mvune ikaramba iyo unywa inzoga nyinshi cyane ukamara imyaka myinshi uyinywa utunyangingo twubaka amagufa natwo turapfa abaganga bazakubwira ko byitwa osteonecrose aseptique uzabona abantu banyoye inzoga nyinshi bacumbagira cyangwa se bafite ubumuga runaka nyamara barakoze impanuka nk'abandi bose ariko bo gukira bikanga ku munywi w'inzoga nyinshi ibice by'ibanze bibeshaho umuntu nibyo byibasirwa cyane bitewe n'uko biba bihora byakira uburozi uyu munsi mu bantu 8 barwara umwijima bikaba ngombwa ko bahabwa undi umwe muri bo aba yarangirijwe umwijima n'inzoga kuherebana n'umutima ho OMS ivuga ko uyu munsi kunywa inzoga ku rwego rukabije bikuba kabiri ibyago byo kurwara umutima bitewe n'uko umutima w'umunywi w'inzoga ukora akazi gakubyishure ebyiri agakorwa n'uwabatagwa inzoga bitewe n'uko umutima w'uwanyoye inzoga ukoresha amaraso yanduye none ukurikije ibi bike muri byinshi tutaboneye umwanya wo kuvuga byerekeye inzoga urumva mu kohereza inzoga mu nda yawe ari wowe ubuyinyoye cyangwa niyo ibikunyoye
mwakoze kudukurikira. Nitwa Ismail Mwanafunzi, ndabashimiye. Waruzi ko ikiganiro cya radio.